muri za ndwara twavugaga ukuntu umuntu aba ari gutera imigeri gutyo bitewe n'iyo ndwara. Urumva bamusingiye hariho kamera, urabizi no mu macaci yaje cyangwa se mu iterambere ryaje amateraniro menshi aba ari kunyura online, haba harimo abantu bafite ibyo bibazo bigiye bitandukanye. Nimba bari gusengera umuntu rero urumva kamera ibiriho. Yego. Kuko nk'ubu ngubu umuntu ashobora kuba, urabizi abakozi b'Imana ntago baba bafite imbaraga zingana, wenda niko nabivuga. Icyo ndacyemera. Umuntu ashobora kuba ari hehe, ari njya numva nk'aba ngo bagitwaza ngo baba bafite abayoboke bagaturuka muri za Amerika na ku yindi migabane bitewe n'iki n'imbaraga bafite. Izo mbaraga rero ntabwo zagaragara ya social media itariho, idahari. Ntabwo waba wakoreye ikintu mu rwihisho ngo abantu bakimenye. Nuvuga ngo rero ubundi turahirwa Moses, kubundi ku bantu batanamuzi, ni umunyamideli, umwe mu bantu bahiriwe n'imideli, afite inzu yitwa Motioners ikora imideli. Buriya Moses ni umwe mu bantu banambika abantu bakomeye hano mu gihugu cyacu, haba abayobozi, haba abanyamakuru, ku bantu bajya bumva umuntu bita, ku bantu bazi Kenisi. Iyi ni Ijuru TV, umuyoboro w'ibyiza. Turabasuje inshuti zacu bakunzi ba Ijuru TV, amahoro y'Imana nakomeze abane namwe aho muri hose. Ni ngewe Gatama David, nakagaruka rero ku byiza nicyo twabasezeranije. Hano turi kumwe n'umuntu, reka mvuge ngo ni umuntu, ni karibu. Murakoze cyane. Amahoro y'Imana rero nakomeze abane nawe, we n'umuryango wawe, umudamu cyangwa se umukobwa, abana. Yego murakoze. Nubwo narabagira ariko buriya igihe kizagera ndabumbagira. Tugwaye ikaze rero, kandi tukaba tukwakiriye hano kuri Ijuru TV. Amahoro y'Imana nakomeze abane nawe n'umuryango wawe n'umugore n'abana. Yego murakoze cyane rwose. Ntibaharize? Ntabwo bahari ariko buriya bazaza mu minsi iri imbere. Bazaza mu minsi iri imbere. Ntabo? Ubu ntabo. Rero turakwakiriye, wabanza ukatwibwira. Murakoze cyane. Nishimiye kuba mwanumiye hano kuri Ijuru TV, najyaga nkunda kuyikurikira cyane. Ubusanzwe nitwa Emile Kanamugire, abantu barabizi, cyangwa se hari abantu bajya bahuza ibyo nkora n'umuntu bita Alphonse Muhire Munana. Ukora kuri RBA. Wow. Munana uriya w'umunyamakuru. Hari ukuntu abantu bajya bagira gutya bakabihuza bitewe n'uko hari ukuntu usanga nyine abantu bakora ibintu bimwe. Abantu bose tuvuge abantu bakora documentary, bakora documentary, nimba abantu bakora interview rero none hari igihe usanga abantu muri mu cyiciro kimwe, ugasanga murakora rwose ukumva ibintu bijya guhura neza ku buryo abantu banyumva bakavuga bati ni Munana. Bivuze ngo harimo ibirasoraso, mugani wa Yanga, ni Yanga ninde? Ni Yanga ni Rocky. Ngira ngo ni Rocky kirabiranye. Niwe njya numva avuga igikabyo ngo harimo ibirasoraso ukuntu. Rero ubwo niba bakwitira Munana bashaka kuba bagendera ku ijwi cyangwa se ku isura, cyangwa se ku byo usanzwe ukora. Ku ijwi cyane niwe usanga wenda bifite ahantu bijya guhura. Ubwo impano yawe ni ubunyamakuru? Nkora ibinyamakuru nibyo nkora, ariko umuntu aba afite impano nyinshi, ariko ubu ngubu nibyo ndi kwibandaho cyane muri iyi minsi kuko hari amakuru menshi. Yego, twakwakira hano rero kuri Ijuru TV wisange, mbese ni mu rugo. Yego murakoze cyane. Nushaka kuvuga ute agatebe ngashyize aha ngaha, agatebe kari aho ngaho. Iki cyicaro cya Ijuru TV ni icyicaro cyawe. Nushaka ntuhaguruke, kamera iragumaho mpaka nishaka imariho n'amasaha. Ubu tugiye kuganira cyane, haba hariho amakuru menshi nshaka ko tuza kuganiraho cyane rwose. Yego. Haba hariho amakuru menshi. Uyu munsi rero topic twaza kuganira kuko abantu bafite amatsiko, abakunzi ba Ijuru TV bafite amatsiko yo kuza kumva icyo tugiye kuganiraho. Uyu munsi tuganire kuki? Murakoze cyane. Nk'uko mubizi haba hariho amakuru menshi agiye atandukanye, abari gutrendinga haba hano mu Rwanda cyangwa se no mu isi hose muri rusange. Hanyuma rero
wa mugani navuga nka Kasuku niwe uvuga ati mba nibereye muri za haraka zanjye kuri social media nkajya kubona nkabona inkuru iraje nguyeho nkabona ibintu biraje. Hanyuma hari akavideo naje kubona kari gucicikana cyane yego k'umwana w'umukobwa, niba ari umwana niba ari umuntu mukuru basengeraga aha ubwo ko aho ngano tugiye guhita dufatira cyakoze mpise mbona ko uri umuhanga cyane nubwo ari wicara aho ngaho ubwo nayimbuze reka nze nanjye ngutungure turebe ikintu tugiye kuganira cyane. ako ka video bimeze gute rero? Video rero mu bigaragara urabizi wenda abantu benshi bagira ibibazo bigiye bitandukanye, wenda reka tuvuge ku bibazo by'uburwayi kuko nibyo twahuza n'iyo video yagaragaye, kuko byari biri kugaragara yuko ari umuntu basengeraga nyine wari ufite nk'ikibazo cy'abadayimoni cyangwa se iyindi ndwara runaka. Yego hanyuma rero nk'ibisanzwe nyine niba uri gukora ikintu, hari abantu benshi batanze ibitekerezo, ariko ku bantu bayibonye babonye yuko nyine bari kumusengera bisanzwe. Hanyuma kumusengera rero hari indwara navuga nk'izo z'abadayimoni iyo zikurimo, tuvuge wenda nk'umuntu ufite ikibazo ufite uburwayi bwo mu mutwe, usanga bafite ibibazo bigiye bitandukanye, hari uba wirukanka, hari uba ukora ibindi bigiye bitandukanye, bibona yuko nyine bigaragara afata inkona arwana hari n'undi noneho ibintu bifata bikamushyiramo imbaraga ku buryo yanaguhubanuza akagukubita ku buryo byagira bite. Hanyuma rero uwo mwana w'umukobwa ntekereza yuko bahamagaye abakozi b'Imana bakagira gute bakaza bakamusengera. Yego hanyuma rero nyuma yo kumusengera niho haje kubamo ikibazo kiremereye. Uti bimeze gute rero? Ku bantu bakunda gukoresha social media naje kubona ikiganiro cyanyuze ku Rugendo TV cya Apotre Brigitte na Apotre ni Bishop simbizi sinzi ubwo ni hafi aho ngaho aho ngaho, ariko ni Bishop ngire ngo Brigitte abamuzi baraza guhita mu izina rye byose kizima ni Brigitte. Yego naje kuba mubona mu kiganiro ari kuvuga ngo aratabaza RIB. Atabaza RIB kubera iki? Avuga nese nimwokagira Imana mwe nibi bintu noneho ni ibiki? Noneho se ndavuga ni aratabaza RIB kuko basengeraga umuntu. Hanyuma rero ikibazo ngo yagize urabona muri za ndwara twavugaga ukuntu umuntu aba ari gutera imigeri gutyo bitewe n'iyo ndwara, urumva bamusengeye hariho kamera, urabizi no mu macaci yaje cyangwa se mu iterambere ryaje amateraniro menshi aba ari kunyura online, haba harimo abantu bafite ibyo bibazo bigiye bitandukanye. Nimba bari gusengera umuntu rero urumva kamera ibiriho. Yego kuko nk'ubu ngubu umuntu ashobora kuba, urabizi abakozi b'Imana ntabwo baba bafite imbaraga zingana, wenda niko nabivuga, icyo ndacyemera. Umuntu ashobora kuba ari hehe, ari njya numva nk'aba ngo bagitwaza ngo bafite abayoboke bagaturuka muri za Amerika na ku yindi migabane bitewe n'iki n'imbaraga bafite. Izo mbaraga rero ntabwo zagaragara ya social media idahari. Ntabwo waba bakoreye ikintu mu rwihisho ngo abantu bakimenye, ntabwo bakimenya rwose. Ntekereza yuko ari ibintu by'ingenzi, ahubwo wenda wa muntu ukora ibintu bitari byiza bitemewe n'amategeko niwe twavuga yuko afite ikibazo. Hanyuma umuntu rero bari kumusengera kamera iriho. Hanyuma rero uwo mwana w'umukobwa nicyo nabonye uwo Brigitte yibanzeho cyane, ngo bamwambitse ubusa, ngo ubusa bwagiye ahagaragara ngo kuri social media ngo ni amakosa bakoze. Noneho rero urabona kumwe atera imigeri gutya wenda bitewe n'iyo ndwara cyangwa icyo kibazo yari afite, urumva kamera yo yamufataga nyine bari kumusengera, kandi ni ibintu byumvikana. Ariko gusa ahubwo ikintu navuga nabonye n'abantu banakoze bari bamwambitse n'igitenge, ntabwo wavuga ngo wenda ngo bamusanze aho yari ari ngo bahita bamusengera bahita bashyiraho kamera ameze gutya na gutya yambaye ubusa agira gutya. Nuza kureba iriya video nako gace k'iyo video bakashyizeho kuri Rugendo TV, uraza kubona yuko yari hakenyeye igitenge, ariko bitewe n'izo mbaraga nyine niyo wamufata gute buriya uriya muntu aba afite imbaraga nyinshi ku buryo rwose n'iyo myenda ishobora gutakara. Ariko ntabwo ngiye mbibonamo ikibazo ku buryo umuntu yagenda akavuga ngo wenda
ngo aratabaza ribu ngo kuko basengeye umuntu ngo bamwambitse ubusa, kandi ni ibintu mbona byumvikana kuko tujya tubona bano ba Saronga ibintu bakora ntabwo babikorera mu ibanga, bakagendera ku mazi mu birere hejuru, bakagendera mu birere. Sinzi ko usibye ko njya mbona bitewe wa mugani, ariko wasanga buriya n'uyu Bishop Brigitte wenda ari uko wenda adahuje wenda n'imyemerere cyangwa ko atajya asengera abo bantu bameze gutyo, cyangwa akaba adafite izo mbaraga. Ariko buriya niyo mpamvu buriya abantu iyo bakora ibintu bijya gusa n'aho ari bimwe usanga barwanyana, ugasanga barahangana cyane. kandi pe n'iyo video njye nayibonye n'uburyo yatangiye, ubundi byaciye kuri cano nka zingahe, ariko iyo nabashije kureba ni cano bita Kiyaga TV. Umunyamakuru yaratangiye gukora interview, hirya baturutse umuntu uri kugenda agenda ukuntu, ubwo ibyo bari barimo bahise babihagarika. None turibaza bahise babihagarika kuko bashyiraho kamera. Ubundi muri makeya nge nawe turagera turebe ni irihe kosa rya mbere ryabaye ngo turebe iryo ari ryo, niba ari ugushyiraho kamera cyangwa se niba ari ugusengera abo bantu, noneho turebe tubibaransinge turebe uko bimeze. Aho hantu ngiye rero ndumva nta kosa nabonamo, kuko ikosa ryagaragara wenda cya gihe iyo kamera yaje igafata umuntu wenda wa muntu navuga wenda wambaye ubusa, ku buryo wavuga ngo bagaragaje ubwambure bwe ku karubanda, sibyo? Ariko ibyo ngibyo wenda dusibe no kubitindaho cyane. Ibyo ngiye mbibona nyine bari mu gikorwa runaka kandi cyagombaga kugaragarira abantu bose, niba ari ikibazo cyabayeho, niba ari iki, urumva. Hanyuma icyo nemera cyo wenda leta y'u Rwanda ntabwo ishyigikiye abantu bashyira ku karubanda wenda ubwambure bwabo, nabwo kandi ni kuri wa muntu ubikoze ku bushake. Ko nibuka neza ni 2021 hari umukobwa wigeze kugezwa imbere y'ubutabera ashinzwe kugira gute gushyira ubwambure bwe ku karubanda, ariko uwo muntu we yari n'umuntu muzima. Ejo bundi nabwo ku bantu bakurikirana ino media hano mu Rwanda, ku munyamideli bita Turahirwa Moses, none urahokeje kabisa. Umuntu bita Turahirwa Moses haje kuba hagaragara video ye, reka mbivuga gutya kuko byaragaragara. Ariko se koko wenda tukiraho tugiye no kuvuga kuri Moses, ariko bitavuze ko dutandukiriye ikiganiro. Moses utarakomeza yarabihakanye avuga ko atari we. Ngaho komeza. Nuvuga ngo rero ubwo nari ngiye kubihuza, ariko noneho turaza kureba ngo noneho ibi bintu ni umuntu wabikoze ku bushake cyangwa bigambiriye cyangwa se yarashatse kugaragaza iki. Biriya bintu byabaye ntago byari bishatse kugaragaza wenda ubwambure bw'uriya mwana w'umukobwa, kuko ni igikorwa barimo kandi cyumvikana bamusengera. Kuko nabivuze nujya no kureba hari amashene ya televiziyo njya mbona acishaho amateraniro ukuntu aba yagenze, kandi bagasengera abantu bakigaragura mu nsengero, ibintu bikagutyo. Ugasanga nk'umuntu aravuga ati ngewe naje hano kubera yuko nabonye kuri televiziyo musengera umuntu, nanjye ndaza muransengera kandi ndakira, sibyo? Ntekereza ko rero none nka Brigitte uvuga ngo aratabaza ribu, ni ukuvuga ngo kugaragaza igikorwa kirimo gikorwa nka kiriya niba ari ugusengera umuntu. Njye nangize wenda ni nk'ibindi wenda babonye umuntu ari kwiba cyangwa agira gute cyangwa ari kwica, kugaragaza igikorwa umuntu barimo bamusengera ni igikorwa cyakagombye kuvuga ngo bagiye guhamagaza ribu. Ese ko ribu yagowe? Niba umuntu aroga cyangwa se agira ibyo kuroga, kuko tujya tubibona cyane, ugasanga umuntu aroza umuntu gutya ahise yigaragura hasi agira gute, noneho bo ntabwo ari byo bakoraga, bo basengeraga umuntu wari urwaye. Niba ibyo bindi babikora ari iby'indi myuka, izindi mbaraga zabo ntashatse kwita ngo zimeze ukunguku, ibyo bintu yabonye ari byo bibi kuruta ibyo ngibyo bitagomba kugaragara. Ibyo ngibyo nyine ni bya bindi bavuga ngo hari ijambo bajya bakoresha ngo umunyazirundi, sibyo?
ugasanga abantu niba iryo naryo urarizira ariko baragukubita iz'ishyamba nibereye ahangaha. oya ni ukuvuga ngo niko bimeze. Ikintu kigezweho rero muri iki gihe hadutse ibintu by'amashyari, ibintu utamenya ubwoko bwabyo, ku buryo umuntu nimba abonye wenda ukoze ikintu runaka aba yumva yakirwanya, sibyo? Buriya aravuga ati uriya muntu uri gusengera uriya muntu wenda araza kugira abayoboke benshi, kandi nyamara buriya ntekereza ko nawe uramutse umutabasha ukavuga ati mfite ikibazo runaka, yaza akagutabara akagusengera, sibyo? Kandi ntekereza yuko yashimishwa no kubona uburyo yagutabaye byagize umumaro, kandi n'abantu bakabimenya ku buryo n'abandi ashobora kuzabatabara, sibyo? Ni ibintu byumvikana. Rero nimba ari ibintu byabaye hariya, kandi ntekereza ko atari ubwa mbere bibaye, njye nsanzwe mbibona ahantu rwose baragusengera ibintu bikagenda neza. Noneho ikintu ndi kugarukaho, kara ka video ku bantu bakabonye, bagize umutima wo kumukenyeza igitenge, sibyo? Kandi ntekereza yuko n'umuntu wagiye kwa uploading iriya video ntabwo uriya muntu yari yambaye ubusa. Ubuse nta bakobwa tujye tubana bambaye ububuci na YouTube ntabwo yakwemereraga kugishyiraho icyo kiganiro. Iyo ahubwo hari n'akandi kantu tuguca mu ijambo muvandimwe, hari n'akandi kantu umuntu areba inkuru yose, kandi ibyo bintu bijya bikunda kubaho cyane nko ku macano cyane wenda nk'aya ba Masharirene n'abandi, akagenda agakatamwa akantu k'amafuti, noneho yarangiza ibikurikira ntaze kubireba. Icyo kintu cyo urakivugaho? biriya bintu rero, biriya bintu ubundi hari n'umuntu ubona nk'akantu nka kariya ntanarebe video yose ngo arebe ubundi ngo ibi bintu byatangiye bite, niba ari ikibazo cyabayeho cyangwa ari video yarangiye ite. Ese aba bantu uyu muntu bamusanze ahangaha bahita bamufatirana, wenda bifatira video ngo bajye kwicuruza, cyangwa ni igikorwa runaka koko cyabaye kizima, cyabayeho mu buryo bwo kugira ngo batabare umuntu. Hari abantu rero ubundi turiya duce twa video tubanza ni utwereka uburyo wenda video yabaye, cyangwa se uburyo video ikoze mu buryo bwo kugira ngo umuntu ugiye kuyireba aze kugira umutima noneho kuyireba yose kugira ngo abashe gusobanukirwa. Hari umuntu ubona ko ari agace rero agahita agenda akavuga amagambo ntabwo azi ibi bintu byari bimeze bite, nta nubwo azi imvano yabyo. Buriya ntekereza yuko uriya mwana wenda uriya mukobwa icyo nzi cyo afite famiye cyangwa se abantu bari kumwe kandi bazi ubwenge. Ubundi se kandi nabonye ari kumwe na mukuru we cyane, hari mukuru we nabonye bari kumwe, wari umuherekeje. None se ubwo tuvuge ko uwo mukuru we nta bwenge afite? Tuvuge ko ibyo we nta, cyangwa se barinda bamwibutsa ngo bajye kuri ribu arusha mukuru we imbabazi, banavukana ari amaraso amwe. Nanjye ubwo ibyo bintu nibyo biba biri kunyobera. Nimba batabaye umuntu, erega hari umuntu ubabazwa nuko batabaye umuntu, sibyo? Kuko aka kanya ugiye kureba ubuzima bw'umuntu, wenda ugiye kureba ubuzima bw'umuntu buba bwatabaye cyangwa se baba bari gufasha, wenda niyo video ugereranyije ikiguzi cy'ubwo buzima bw'umuntu n'agaciro k'iyo video ntabwo bingana. Biriya no kugira ngo nyine n'undi muntu wenda wagira ikibazo ashobore kuba yavuga ati uyu muntu wenda baramufashije nanjye mumfashe gutyo. Ariko ibyo bintu wenda byo kuvuga ngo arajya muri RIB, ngo arahamagaza RIB, ibyo ni ibintu dusanzwe tuzi, ni ibintu dusanzwe tubona kandi binariho. Ariko ukuntu RIB yagowe, ikintu cyose ngo ni RIB, ikintu cyose ngo ni RIB, babona ko bazajya bajya mu bintu by'amafuti biri nk'aho ngaho byo gutera ibyo nyine. Buriya none se impamvu navuze rero ngo hadutse ibintu by'amashyari mu bintu, muri ba bantu nyine usanga bahuriye mu ruganda rumwe rw'ibintu bakora, ubuse ko hari ibintu byitwa ngo ni ibiprank, ibintu byo gutegura, ugasanga umuntu ateguye ikintu hano ngo wenda ngo umukobwa ngo agize gute, ngo yiyambuye ubusa imbere ya kamera, ngo umukobwa ngo bamuteje ibi n'ibi, aragenda akambara ubusa buri, sibyo? Ko ntari numva atera komenti ngo agiye kuvuga ngo hariya ngo bashyizeho ibintu ibi ngo uyu mukobwa babigenje gutya. Ariko kubera yuko ari umukozi w'Imana cyangwa se yita umukozi w'Imana, n'abo bantu nabo ari abakozi b'Imana,
usanga haza mwihangana buri wese akaba yumva ari we wakora ibintu birenze bigaragara none se ubu tuvuge ko atajya agaragara abwiriza cyangwa asengera n'abo bantu ntabwo bigaragara biragaragara cyane kandi burya umuntu wese akugosoye ntabwo yakuburamwo inkumbi ntabwo yakuburamwo inkumbi bajye bareka we wa muntu we washyizeho iyo videwo nta n'ikintu cyiza urebyemo ngo abe aricyo ushyira ku mugaragaro ahubwo uragiye uzuminga ariko icyiza ni uko yari yambaye kandi nta kundi kuntu umuntu warwaye abadayimoni yarimo kwifata nose yari kwifata nk'uri gufata penetensiya oya abantu barabizi cyangwa igaburo ryera ubundi n'umuntu wa prodinze iriya videwo ntekereza yuko azi amategeko yemwe ari YouTube igira amategeko n'amabwiriza yemwe natwe tugira amategeko tugenderaho nibyo nari mvuze buriya uramutse wenda hano mu gihugu cyacu uramutse ufashe videwo nkawe cyangwa undi muntu ku bushake bwawe ukaba wagaragaza ubwambure bwawe nubwo tujye tubibona mu mavidewo n'iki bashobora kuba bagukurikirana bitewe bagukurikirana ariko mu gihe ari ikibazo nka kiriya hariya ni ibintu bigaragara yuko nyine ari umuntu wari usanzwe afite ikibazo ntabwo ari video runaka maze na bya bimwe navugaga by'ibipranka n'abantu basanzwe bagira gutya ugasanga umuntu yiyambuye ubusa neza ari amafaranga kandi nta muntu uvuga ngo agiye kumurega kuri RIB si nk'ibyo se birasa nk'ibintu nahoze mbona ejo bundi abantu batera comment kuri Turahirwa Moses abantu bagize gutya batera comment barasizora bamwe icyo gihe zira video karaka video kasohotse n'amafoto yaje kugaragara nyuma zira nkuru ze narazikurikiranye cyane yari ari mu gihugu cy'Ubutaliyani nyuma yaho aje i Kigali abantu benshi batanze ibitekerezo baravuga ngo RIB nimukurikirane bya bintu twavuga ngo RIB yaraguwe RIB nimukurikiranye abandi bakavuga ati se yakoze iki nicyo kintu bavuga ugiye kumukurikiranaho none se tukiri aho Moses hari channel runaka ntabwo izina ryo ngibuka ariko numvise ikiganiro cyo ndakirangiza Moses ko avuga ko iriya video atari yaravuze ati ngenda bihakanye ndabihakanye si ngewe nuvango rero ubundi Turahirwa Moses kubundi ku bantu batanamuzi ni umunyamideli umwe mu bantu bahiriwe n'imideli afite inzu yitwa Motioners ikora imideli buriya Moses ni umwe mu bantu banambika abantu bakomeye hano mu gihugu cyacu haba abayobozi haba abanyamakuru ku bantu bajya bumva umuntu bita ku bantu bazi Kenisi iriya video isohoka mu kiganiro ajya akora rirarashe yavuze yuko agiye no gutwika ishati yaguze kwa Moses mu kiganiro Moses yigeze kugirana na Gentil Gedeon abantu baramuzi yaje kuvuga yuko yaravuze ati buriya yaba hari amategeko akurikirana Kenisi bakaba bamukurikirana yaravuze ngo ni n'ikigwarasha narabyumvise kugira ngo ajye kwangisha abantu ibintu nakoze yavuze yuko hahise yahise afata umwanzuro avuga ati n'abandi bantu batekereza kuba batwikira imyenda ahubwo bayigarure tuyibagurire yaravuze ati hari niyo bazanye barahengarura ariko ari amashusho n'aya Turahirwa Moses uriya niwe kuko ari amashusho agera hanze hari amashusho yagaragaye Moses arimo abenshi bavuga babyita ubutinganyi ari muri agape ari muri agape ni agape noneho rero akimara kujya hanze yagiye kuri Instagram asaba imbabazi abanyarwanda aravuga ati mumbabarire ni abantu binjiriye konti yanjye ya Snapchat babasha kugira gutse gukuramo karaka video baragasohora anavuga yuko kari agace ka video gato kabashe kugera hanze ari ako muri filime bari gukorera mu Butaliyani yitwa Kwanda se Kwanda bundi iki kiganiro noneho kirandisha umutwe ibyo bya Kwanda uzi icyo bishatse kuvuga nuvango rero Kwanda buriya Moses nakubwiye umwe mu bantu bizi ubundi
yari yarize ibintu bigendanye n'ubwubatsi ari umufundi. yari umufundi ariko bitewe n'uko nyina yakuriye mu bintu bigendanye n'ubudozi n'ibyaje kwinjiramo. Hanyuma rero bitewe no kwamamara gutyo yaje kugenda amenyana n'abo bantu bagiye batandukanye bo bazungu. Ku bantu bagiye bakurikirana amateka ya Moses, hari urubuga nabonye rwagiye hanze rukoreraho n'abo bataliyani bashuti be bakorana, rusanzwe rucuruza zino video z'urukozasoni. Hanyuma izo filime za Kwanda rero ubwo niho bazajya bazinyuza. Ariko buriya Moses ni umwe mu bantu navuga b'abasizi kuko akoresha ikinyarwanda kigoranye kuba wagisesengura, kigoranye cyane. Ariko nka Moses wenda nka biriya bintu yakoze ntekereza ko yabikoze ku bushake. Yabikoze abishaka ku buryo bwo kugira ngo anavugwe cyane. Kuko yaranabivuze ati ngiye buriya iyo ndi kuvugwa, iyo ndi kugira gute, ati biramfasha no we yakoresheje we ko wari ubushakashatsi ari gukora. Ariko ni bwa buryo bwo kugira ngo ariko ibyo ni ibintu bisanzwe tujya tubona ibintu abantu bategura mu bahitinze. Ibyo ni ibintu bisanzwe bakunda gukoresha icyo kintu, ugasanga banakoze iyo planka yawe ni planka abo bandi ntavuze bakoze. Ariko turi kuri Moses niho twari tugeze. Rero Moses nyuma yaho noneho haje gusohoka n'andi mafoto noneho yambaye ubusa buri. Ariko si cyo mbaza abantu baromirwa. None se Emile ndashaka unsanishirize nk'umuntu warebye ziriya video koko motion niwe uvuga ngo warayirebye dore uri kuri kamera uriya muhungu niwe iriya video ubundi ubwe ntago ashobora kubyemera ko ari wijana ku ijana. Aranabihakana. Ku bantu bakurikiye ikiganiro yagiranye n'umunyamakuru Gentil Gedeon, yaramubajije ngo ese uri umutinganyi, niko yamubajije. Iriya video yagaragazaga n'ubundi umuntu usa na Moses ari gutingana ariko ahubwo barita babiha intego kwa ivuga ko ari ukwanda. Yavuze ko ari agace ka filime yitwa Kwanda bari gukorera mu Butaliyani. Yaje kuvuga yuko Moses we yaravuze ngo ntabwo ari njyewe ngo ahubwo ni isura yanjye bafashe bayihereza undi muntu dusa bayifashisha muri iriya filime. Urumva? Ariko nyine ni bya bindi byo kwisobanura. Ariko ugiye kureba we iriya video ikimara kujya hanze yasabye imbabazi abantu bamukurikirana n'abanyarwanda muri rusange, avuga ko yinjiriwe. Avuga ko yinjiriwe ariko muri icyo kiganiro hawe yavuze ngo ni inzozi, ngo yararotaga ngo biriya bintu ngo baratubeshya baratujagara. Ni bya bisobanuro byo kuvuga, ni bya bindi usanga ngo umuntu wenda yakoze nk'indirimbo, wenda tuvuge nka Mico yakoze indirimbo yitwa Igare, abantu barayizi, bamubaza ngo igare iryo gare uba uvuga akavuga ati ni igare nyine risanzwe cyangwa iki, ariko aba afite ibindi bintu ashatse kugaragaza. Ni ibisobanuro we yatanze, ariko video niye kuko n'ubundi nyuma yaho haje gusohoka noneho ayandi mafoto. Moses noneho usibye ko hazamo ariko uzi ko mbyibutse koko hari indi foto yasohotse yatunaritse agatuza, akabuno kari inyuma na ntuze na runaka nayo iri hanze. Cyakoze none se wambwira buriya noneho siwe uriya niwe cyangwa bateho umutwe ni photoshop? Oya ntabwo ari photoshop. Oya abahanga ariko barahari man, abahanga barahari bagafata umuntu. Abahanga barahari ariko ku bantu bakurikirana ibintu bya Moses cyangwa abo bashiti be b'abazungu, hari buriya ndaza kuzafata ikiganiro wenda mbisesengure neza. Hari imbuga nyinshi cyane zigiye zitandukanye zigenda zicururizwaho ayo mavideo, kandi na Moses byamaze kwemezwa yuko agiye kwinjira muri urwo ruganda rucuruza izo video. Sibyo? Uzi kunyibukije wa iyo video rero cyakoze Jado Gentil ntabwo yigeze avuga kuri iyo video, kuri iyo foto, kandi kuko yahise icaho ku rubuga rwe. Iyo foto yaciyeho ariko narumiwe ngewe no ku gihe bayishyiraho ntabwo kiya kibeshye. Nta hantu bitavuzwe. Nuvuga ngo uku kwezi kwa mbere
kwa 2023 umuntu witwa Turahirwa Moses wenda na Aline Gahongayire yagarutswe, ariko Moses niwe muntu wari ufite social media hano mu Rwanda ukwezi kwa mbere bitewe n'ibyo bintu. Aline ariko byaje kugaragara ko ari nawe yatwikaga. Nuvanga rero ikintu kigezweho ni prank ikintu nuvanga buriya abantu buri ibintu uzajya ubona ngo bintu ngo habaye ibintu bidasanzwe. Habaye ejo bundi nari kureba ku kinyamakuru cyitwa Inyarwanda nayo abantu benshi barayizi. Ejo bundi ubwo Harmonize yari ari mu Rwanda yagiranye ibihe byiza na Bruce Melody no mu kiganiro bakoze kuri televiziyo y'u Rwanda no kuri RBA yari ari kumwe na Bruce Melody. Bruce Melody buriya rero nubwo ari umuntu ubu tuvugana w'umuhanga cyane cyangwa se iki, umwe mu bantu nabo bafite ibi bintu bya prank cyane, ufite bino bintu kuko usanga ahubwo biri no mu bantu benshi. Ni ibintu biri mu bantu benshi, noneho banategura, noneho nibyo noneho uhuza n'iyi video twavugagaho twabanjirizeho kuvuga ngo noneho kuki udafata umuntu wateguye ikintu cyangwa umuntu muzima wateguye ikintu uwo nyiracyo noneho wagiteguye no ku bushake akagishyira hanze tujya tubona izo video, kuki utamufata ngo mujyane muri RIB noneho ukafata wa muntu noneho wari gufasha umuntu none se ubu muntu wafashe iriya kamera ni nawe wagiye gushyiramo uriya mukobwa zirandwara? Biriya byo wenda dushobora kwemera ko byaba ari ukuri, kubera ko niba yasengewe n'abapasiteri basanzwe bazwi, sinarebye niba ari basanzwe bazwi cyangwa iki, ariko uko bisa kose barazwi. None se yamenyekana tubundi atasengeye umuntu ngo bigaragare abantu bamumenye? Ubundi se yavugaga bajyane nde muri bariya, bajyane bari abapasiteri, bajyane uwabikameye, abari kubajyana muri RIB naba ntabwo nigeze numva hashingira ngo arajyana uyu n'uyu. Yakontaga kuri video ngo cameraman ngo yafotoraga ngo mu maguru ngo kamera iriho, urumva ngo n'abapasiteri ubwo hari bose arabajyana, ntabwo mbizi. Ariko biriya bintu nyine ntabwo ari byo, kuko noneho wakabaye ifata n'aba bantu bakora zino video zisanzwe cyangwa no ma video bano bakobwa bifashishwa mu ma video runaka bakabakoresha bambaye ukuntu. Ibyo ngibyo nta muntu ujya ubikoraho kuko n'ubundi niwe isi igeze. Ariko noneho hariya ni video yagaragaraga yuko ari abantu nyine bafashaga umuntu basengeraga umuntu. Rero inshuti turaganiye cyane kandi tuzasubukura. Amahoro y'Imana mwese mukunda Juru TV, mukomeze mugubwe neza aho muri hose, haba mu Rwanda waba uri muzima cyangwa urwaye, wihangane, iyi si niko imeze. Reba ko wibutse gukanda subscribe hasi, ukande ku kanyenyeri kugira ngo inkuru zacu zijye zikugeraho. Nakagaruka rero wagira ijambo rya nyuma wabwira abakunzi ba Juru TV, kandi ukaribwira abo ba Kiyaga TV, ukaribwira ba Brigitte, ukabibwira mbese buri muntu wese ufite icyo yavuze kuri iriya video. Ni karibu kugira ngo tunasoze. Murakoze cyane. No kuvuga ngo ikintu navuga tunasoza, icyo navuga ni ugukomeza tugasigasira umuco wacu nk'abanyarwanda, tuharanira nyine kugira indangagaciro. Hanyuma biriya uwo Brigitte yavuze nahoze mbere abantu wenda batabibonye banyarukiye ku Rugendo TV yabivuzeho cyane. Biriya navuze ko ari bya bindi by'aya mashyara abantu bagirana, ko abaye ari ukuvuga ngo ni ukurengera ubuzima bw'umuntu cyangwa se uburenganzira bw'umuntu. Yakaba ajya no kureba n'aba bakobwa, hari n'abakobwa benshi njya mbona noneho banakora ibintu bigaragara noneho bambaye n'ubusa buri hano kuri YouTube. N'ejo bundi hari uwo twariyo tuganira, urumva abo ngabo hari n'abo baha amafaranga bakabikina. Yakaba yavuga ati wenda RIB nifasha aba bantu kuko wenda babakoresha amakosa, ariko noneho ntabwo ntekereza ko wakabaye ujya kuvuga ngo mugiye kuvuga ku muntu wagaragaye afite igikorwa nka kiriya. Ubwo nabyemera hari noneho mu rusengero rwe nta na kamera ibamo, cyangwa se nawe ugatajya kuri kamera. Kamera ntabwo yabura, uriya ni umuhitinzi. Aka kanya kuba tuzi Bishop Brigitte nuko hariho kamera. Nabo bapasiteri rero tuzabamenya cyangwa twanabamenye kuko hariho kamera.
n'uwo muntu najya gutanga ubuhamya azabutangira kuri kamera abantu babimenye nimba ari niyo Mana yamukijije abantu bavuge bati kuko Imana irakiza gusa kamera ibaye itariho hari byinshi tutamenya rega hari byinshi tutamenya kandi buriya no mu gihe cya Yesu nubwo nta kamera zari zihari ariko ziza kuba zihari aya ma video bakinnye nka filime ntago ariko tuba tubireba tureba video vizave ntago bari kubura ibaze Yesu yaza mu iki gihe nukuvuga ngo akaba ari bwavutse kandi wasanga batari kubyemera ntabwo bari bubyemera tuvuga nari abantu babona uriya mugabo wakinnye filime ya Yesu ariko nanjye kera nari nzi ko ari we Yesu abantu bamubona bakagira ngo ni Yesu baba neza ni nako rero usanga hari ba bapasiteri b'abatekamitwe birirwa bavuga ngo wenda ngo dusengera abantu tukagira gutya ariko iyo gikorwa cyabaye nka kuriya kigaragara abantu bakabona ko cyabaye koko nta muntu ntabwo mushidikanyaho se basaro ngo niba bari hariya ku karubanda ubwo rero icyo navuga abantu wenda bajye bahereza ribu ibintu bifatika nyine ubona ko ari ibintu by'ibibazo kuko byabaye ishobora gufasha abanyarwanda nicyo navuga. Ikindi navuga Juru TV turayikunda yesa abantu bakore subscribe Juru TV kandi bajye bibuka gusiga ibitekerezo mu mwanya w'ibitekerezo muri comment ijambo rimwe riba rihagije ukandikamo handi hasi yanditse comment hanyuma ugatanga igitekerezo cyawe uko wumvishije inkuru yanyuze kuri Juru TV kandi umva nkubwiza hano dushyiraho inkuru nyinshi kandi hari abantu barenga 1000 kuki batandika comment cyangwa bakandi like yonyine abantu bajye babikora rwose uvuga ngo biriya bintu bibikoze rero iyo bikoze bihereza imbaraga wa muntu guhereza ibiganiro sibyo kandi ukanamunenga ukagira gute ukavuga ati wende muze kujya muri comment muvuge muti ibi bintu twavuze ntabwo ari byo cyangwa sibyo nibyo sibyo kosora ibi nawe bazanagutumire uze nawe utanga igitekerezo uko byumva ariko umuntu wakwima subscribe sinzi ko rwose wanamusaba n'amafaranga wayabona oya subscribe no ahubwo hari abantu bibaza ngo hari abantu bajya bibaza hari ibiganiro byinshi tuzakora umuntu bibaza ngo ubundi subscribe ngo umuntu bivuga ngo subscribe n'uyikora hano kuri Juru TV ikintu izagufasha niyo waba wibereye mu kandi kazi kawe utari kureba kuri Juru TV ukaza gufungura data niba hari ikiganiro bashyizeho telefone yawe iraza guhita ikubwira ngo kuri Juru TV bashyizeho ikiganiro uyu munsi kubera iki kubera ko wakoze subscribe umuntu bazabyerekana wa muntu wakanze subscribe agafungura na ka kantu twita inzogera cyangwa se notification icyo gihe ibintu bitabimera fresh cyane mukomeze mugubwe neza turabashimiye mwebwe mwadukurikiye naho utaha yego murakoze. Iyi ni Juru TV umuyoboro w'ibyiza.